Nitwa Nsengimana Benjamin. Njye ntabwo ari ikibazo, ahubwo ni ubusabe nasaba uwitwa Mugisha Benjamin. Nitwa Nsengimana Benjamin Benovio, ndi umuhanzi. So ikintu nabasha gusaba ni umwe mu bantu bagerageje gukora stage nziza, amahirwe make nari nabonye, ariko kuri uyu mwanya nageze kumugenera ubutumwa, sinzi niba bwaramugezeho, gusaba icyitwa stage rwose, bwana. Urayihawe. Okay. So, kugira ngo reka dusoreze ku bibazo bike. Nitwa Nsengimana Benjamin. Njye ntabwo ari ikibazo, ahubwo ni ubusabe nasaba uwitwa Mugisha Benjamin. Nitwa Nsengimana Benjamin Benovio, ndi umuhanzi. So ikintu nabasha gusaba ni umwe mu bantu bagerageje gukora stage nziza, amahirwe make nari nabonye, ariko kuri uyu mwanya nageze kumugenera ubutumwa, sinzi niba bwaramugezeho, gusaba icyitwa stage rwose, bwana. Urayihawe.